ngo bari barabaye nk'ingegera zigenda, bari barabaye nk'igufwa ry'ambaye imyenda, bari barapfuye bahagaze bemye, bari barabuze n'imbaraga zo gusenga. Nyagasani, nyagasani, kaduterane imboni, nyagasani, nyagasani, dukize inkoni. Nganje ahubwo mwaramutripingishije, nganje ntibakagutripingishe, jibanze ukurure neza. Ako njine... Sir. Umwe mu bahungu nemera melodi zabo muri bino East Africa. Muri bibintu nyine tu. Nitaye East Africa where Asante papa. Yeah, nimeze neza cyane. Urasa neza bro. Thank you. Dreads ni zawe cyangwa ni? Ni zanje. Ni imisatsi yawe? Yego. Eh, ubwo zitwaye igihe kingana gute kuya muzingane gutyo? Imyaka itatu. Itatu hafi n'igice gutyo. Imyaka itatu n'igice. Ahubwo ntago zikura. Abajene twaterekeye rimwe umva zigiye ngo bajya banserereza ngo umusetsi wanjye ukura ngo iyi sabune ukura gake. Ubwo mu bajene mwaterekeye rimwe bazwi ni nk'abandi, mwaterekeye rimwe umusatsi? Sinzi niba abantu benshi bamuzi, ni umujyi witwa Ngara, aba muri team ya Green Ferry. Mwaterekeye rimwe? Ndakeka ni mu bihe bimwe tu. Ubu ushaka kuzizagira hehe? Ntabwo mbizi, nizigera hano nkabona zirambangamiye wenda nzazikata. Gusa ntabwo nkunda dread ndende byadanje, mbona biri too much. Uracyakorana na Green Ferry? Big time. No, ku wa gatandatu dufite igitaramo by the way. Njyewe, Bushali, Bitre, Nganji. Na Romeo Rapstar. Kizabera hehe? Kizabera Kimihurura na Bolo bita Kigali Sport. Kigali Sport. Hajya hakunda kubera amashow. Ubwo ngubwo se ahubwo kugira ngo tunabatumire fresh, Kigali Sport yerere hagari, ntabwo urahazi fresh ku buryo twabatumira fresh. Kimicanga, reba hari Kimicanga, hari akayira gahita kamanuka gutya kinjira Kacyiru n'agakomeza kuri Libu. Rero gukimanuka kari agahanda. Hari umuhanda wa mbere ijya Bolo bita mu Rwintare. Yes, kinjira. Naho haboro nyine uhita uhabona. Hazaba hameze neza cyane. Urumva umuntu agomba kujyayo. Ubwo se wahantu usaho ngo Bushido na Bitre bataramiye mbere y'uko bajya i Burayi? Yego, n'ubundi ni Kenya Trap Night nyine ya before y'uko bagenda tu. Haboro nzahaza. Ku wa gatandatu tariki 11/11. Yego. Unazi uzabura i Kigali n'uzaba atahari azahaze tujye muri Kenya Trap. Niho hashya. Kenya Gong. Ni sawa cyane. Wakoranye indirimbo na Bushali ariko mwabanye n'ubundi muri Green Ferry, n'ubundi muracyakorana? Yego. Iriya niyo ndirimbo ya mbere mwarimo koranye? Wapi, iriya ni nk'ijana na cumi na gatandatu. Iriya ni ijana na cumi na gatandatu. Twakoranye indirimbo yuko nyine urumva Bushali yatangiranye na Green Ferry, kandi nyine yatangiranye na Green Ferry. Kandi we noneho yantanze muri njyayo. Icyo gihe twakundaga gukora indirimbo nyinshi ko niyo haba hari bitaragera mu gihe cyo kuzisohora, twabaga tukiri kuzikora nyinshi. Inyinshi rero ni izitarasohotse, ariko mu zasohotse harimo Nyagasani iri kuri album ya Bushali n'iyitwa Iyobokamana. Yego, na Irizwa Ririzi. Ariko urumva ko Irizwa Ririzi yo ifite ukuntu isa n'iyitandukanye, ifite ukuntu nimba yari uko yari yawe wendika sinzi, ariko urabona ko yahise noneho ikwiye exposa ko nyine hahise novel yakoranye na Bushali. Izo zindi mwarakoranye ariko iyi ngiyi yahise ikora bro. Nyagasani nayo ni fresh. Nayo ni fresh, byahatari. Ahubwo nyine Nyagasani ifite amashusho. Ifite amashusho. Ifite amashusho. Nyumvisha twumve. Ushyiramo Haboro ha Ice Nova n'ubundi. Uko ushobora kuyitangira Ice Nova ugashyiramo Haboro he. Tukayumva fresh. Yasohotse muri 2020 muri Covid. Washyizemo se? Ndi kugerageza kuyikurura. Turaririmba ngo
ngo bari barabaye nk'ingegera zigenda bari barabaye nk'igufwa jambaye imyenda bari barapfuye bahagaze bemye bari baramuze n'imbaraga zo gusenga nyagasani nyagasani kaduterane imboni nyagasani nyagasani dukize inkoni Nahise nyikurura turaza kuyishyiramo ni sawa cyane mu minsi ishize twakiriye Dr. Nganji hano yari yazanye na Kenya Trap na Zo Trap bamubaza nimba amafaranga yashoye muri Green Ferry yarayagaruje avuga yuko atayagaruje none tugize amahirwe twakiriye umuhanzi wa muri Green Ferry nawe niko ubibona ukurikije ibyabashowemo nibyinjiraga nubwo byose utabimenyaga giye kuna narayibonye birthday yo show mwamubaje ibibazo biyicik namwe abanyamakuru akuru mubaza umuntu ngashiduka yinyuraguyemo ntago mpamya ko atayagaruje kandi noneho hari ibintu bitabarirwa nanone mu mafaranga kuko urabona Nganji nababushari bose baratangiranye nta muntu numwe wari ubazi ntago ari kuvuga ngo ni Nganji wabafashaga gusa ni imbaraga ziri hamwe icyo bazana kuri table ari nicyo Nganji nzana kuri table kubera izo mbaraga ziri hamwe byatumye bose abanyarwanda babamenya ibyo bintu rero ntago wabibarira mu mafaranga Nyese tuvuge nk'urugero nk'ubagiye gukorera show i Paris bagiye gukora show ya Kenya Trap Kenya Trap bose bafatanyije kuyi creating n'eso ibyo bintu babibara mu mafaranga ukabibara gute Nganji ahubwo mwaramutripingishije Nganji niba kagutripingishije ibyo banze kurure neza ako ngiye gikintu navuga hari ibintu bitabarirwa mu mafaranga tu ni nk'umubyeyi urumva kukurihira wenda ntukore ibyo wize ubuse umubyeyi ajya akabonga amafaranga ngo narishye ku mwana ngo yapfuye ubuse ariko ubanze mwaricaye nka Kenya Trap nka Green Ferry iriya interview mukayireba cyane kubera yuko nabonye nabushari yaje muri comment kuri Instagram akubita haga comment ndee niyo watumye nyibona nyine nabonye ari ku commenting ari kwiramanta nibyo nagize amatsiko yo kujya kubira Ushaye nta mikino bafite ariko ntabwo bireba ibibazo twamubaje bya byo gusenya urumva kubaza ari gusenya ariko nyine biri trick hari ukuntu atahita atekereza nyine ngo yumve uburemere bw'icyo kintu so wowe ubona yuko umushoramari washyize amafaranga mu muziki cyangwa mu muhanzi atagomba mu bibarira gusa mu yagaruje ahubwo agomba no kubara uzana nabara ko yahombye kiri ku muhanzi arekeye gukora akahita byandi bavuga ngo yarazimye akagiye ako bishara rihariya bica rihariya kandi bameze fresh nganje ameze fresh nawe umeze neza rega ubundi Green Ferry ntarugo gusa bavuga bariya gusa njye nuko nyine ari rwo rugero bamuhayeho nyine n'ibyo dukwireferaho so ntago ngiye mba numva ko none se tutabigize ibintu biri trick sibyo wowe nta muntu uzi kwandika kurusha undi nkuko nakubwiye uti nkunda melody zawe reka nkubwize ukuri bajya baca umugani ngo niba ari ngo niba gikuntu bawuca ko nyine bashaka kuvuga ko uri muntu agira umwihariko nta muntu umeze nk'undi namwe nk'uko muri abanyamakuru mukora same show ntago umwihariko wa sister ariwo umwihariko wawe same as no ku artiste naho yes ni nk'ibyo ngibyo wenda tuvuga urugero ngiye nk'ukuntu bari abajene mbazi buri wese afite point four ze tu arusha undi niyo mpamvu nyine kuri iyo bari kumwe ubona ari ibintu biri big buri wese nyine abafite ntuza energi ze zahura ukabona bigira ikintu kinini none urumva kubera ko unabazi ushobora wenda kutubwira kuko n'ubundi abadukurikiye ubushize Nganji wenda tubimubaza biriya nawe ushobora kugira ushyiraho clarification uravuze ngo uzi buri mbaraga za buri wese aho ziherereye bitre imbaraga ze afite imbaraga cyane mu biki ushobora afite imbaraga cyane mu biki ntabwo bivuze ko arebye arusha undi ariko niho afite imbaraga nanjye ndacunga sana mutankotoza no it's easy nese si byoroshye okay, reka nkubwire bushari ikintu afite ikintu afite okay reka mpere ubundi ku kintu bahurije bafite big energy like niba ashaka ikintu cyangwa niba yinjiye muri room tumenye ati bushari ari ingiye cyangwa bitre nye niba abantu bari wavuga bari sharp nago bari abantu bari baba bacicitse icyo kintu cyo bagihurijeho byatari none ku mwihariko wabo bushari agira energy kuri stage performance energy bushari nago ndabona n'umusazi cyane nago ndabona undi mu artiste wo mu Rwanda ugira energy nk'iyi ashobora kuririmba live
ukaba wamurusha ako energy yo kuri stage kuri ya nyine iriya energy ituma abafana bamuhaguruka agahaguruka bushari icyo kintu aragifite hanyuma bitroy kintu agira cya danje umuteguro cya kindi bita umuteguro abantu bo muri afrobeat ngunda kubona aribo bagikora cyane umuteguro bitroy niba giye gukora video niba giye gukora show niba giye gukora album man abarimo wese nk'igihumbi ku ijana mbese nyine abiha time akabiha attention navuga ko icyo kintu nicyo ngiye nabigiyeho nyine buri wese yihariye uko ako bose ni abaraperi beza yataje yego ibyo uvuze byo nibyo bush kabisa ku kintu kirajyanye na stage ni mubi ni umugome ni umugome nge narabibonye buriya muri biriya najyaga mbibona nkabona nyine ni murare narakubita ariko muri bitaramo bya iwacu na muzika urukumva umuhungu yakubise yarakoze twebwe kera tugitangira hari amashusho twajyaga dukunda gukora muri venue z'abazungu turi kumwe n'abandi ba artiste baririmba mu cyongereza ushari baririmba mu kinyarwanda fu ako yagera ukabona abazungu baragurutse n'abari bari inyuma baje imbere barasaze ariko mu kinyarwanda baririmba mu cyongereza ntago bigeze babahagurutse ni ukubera iki iyo energy nyine yabakurura tu yego icyo kintu aragifite byatanze hanyuma wowe ni iki wowe wizana no kuri for kuri cyo ngewe ngewe ewana ku kintu kijyanye no muri creation muri studio ndi mubi cyane ikindi n'ama melodies ku composer melody urabona nyine abaraperi arukuntu hip hop y'iki gihe yahindutse kera abaraperi nyine iyo bumvaga baririmbye cyangwa kumva ba medi baririmba ngo bakabita ngo amapede kabaririmbye ariko hip hop y'iki gihe cyangwa rap y'iki gihe sigaye iri kumwe na melody nyine iyo uzi kuririmba uzi no kurapa biba ari fresh cyane so ibyo bintu njye nyine mbyiziho cyane ni sawa cyane ngira ngo ufite album iheruka kujya hanze umukoro yego nayikoranye na nganje abantu bayakiriye gute ubwo wenda tunabwira abantu kugira ngo baze kugenda bayirebe kuko ni umuzingo umeze neza kabisa bayakiriye fresh no si tungiye kuri njye yambereye nka experience bya touch kuko umukoro ubundi nari ndi gukora uriya mwaka nari nawe dedicatinze gukora ku buvanganzo album ya gatatu none bigeze nko mu kwa karindwi gutyo nibwo nganje yambwiye ndashaka ko dukora na album nyine noneho ubwo urumva nari narahere mu kwa karindwi mu kwa mbere nkora ku buvanganzo nganje abimbwira mu kwa karindwi kandi umwaka urumva waburaga amezi make no ibaze gukora album ebyiri icyarimwe nkavuga kwa nganje nkahita njya kwa Kushpit nkava nko kwa nganje tumaze kurekodinga nkagenda kwa Kushpit tukarara dukora gukora album ebyiri icyarimwe rero byamaye experience ya danje byatari kuko nyine urumva bisaba kuva muri comfortable zone yawe nyine ugashaka indirimbo kandi urumva ni indirimbo nyinshi kandi ugomba kumekinga shusho ko nta isa n'indi kandi cyangwa nta ya fake izamo yego so rero njye iyo nyumvishe nkayumva ukuntu nayikoze nkahita nibuka n'uburyo nayikozemo ntambona ko nyine byandi bavuga ngo ntayitinye itarungurutse itabicayinze ntabwo wabimenya ko cyane ubu ngubu tugenda tubona n'ingero nyinshi nk'ubu ngubu ku munsi wo ku cyumweru umuhungu bita Krizo ushobora kuba utamuzi ni umutipe ukora akurikira byaye reba ukuntu yakubise arena kandi yatangiye umuziki ejo bundi muri covid aririmba indirimbo ye imwe noneho wahozeho nagiye kubona mbona ibintu yakoze ndavuga oh wow birashoboka ibintu byose bisaba gutinyuka ni sawa cyane turaza ku ndirimbo yawe uheruka gushyira hanze ngira ngo imaze n'iminsi ibiri ariko ubwo tunabwira abantu bashake album ya Ice Nova yitwa Umukoro ni album nziza cyane bano batipe babanditse ibintu byiza kenshi Brenda ngewe iyo nshaka kumva umuziki nkagira amagambo nkurama kenshi uzajya ureba nko mu kiganiro agiye mvuga nk'ijambo kwibaza papa yari kuye he ngewe numva hip hop ngewe mu rugo numva hip hop na gospel songs nibyo bintu numva kuko nyine hari ibintu wigira cyane muri hip hop n'ubundi kuvuga urukundo se niba rurimbye mane kubwira umuntu ko umukunda hari bya danje se ntabwo buri uryimubwiramo erega no muri ziya ndirimbo zacu ushobora kuririmba nko muri ingoma nshyashya tangira kuvuga ngo umutima mu kirago ukuri bateriyo
inzira ndende kuva ku cyaro kugera ku isoko nyirarukunda gwa mu rukundo urumva n'urukundo ariko urumukuru ruririmbye mu buryo bwa gihanga naga ni nkaho ndumubwira ngo ndasinzira ibitotse nkabibura urumva ibyo ngibyo ni byumvikana ibyumvikana nyire direct uneta yumva ariko n'undi muri hip hop nyo kubisa iboro y'urukundo n'uri kintu cyadanjukuramo niyo mpamvu rero abantu bagomba kugenda bakumva umukoro kabisa na album ya Ice Nova iri kuri YouTube channel y'andi yagiye hatandukanye ariko kandi yaduhaye video nziza nshyashya yitwa ese yitwa mpaka zitobotse cyangwa ni mpaka zitobotse mpaka zitobotse kuki se kuri YouTube mwanditseho mpaka ni mpaka nyine bisomwa kimwe buri amana pa ni mpa hanyuma mpase biterwa ni kamara ubundi mu kinyarwanda twe tubyita kamara ni biterwa biterwa ni na ni jambo ukuntu barisoma nkuko ha inkoko ni nkoko si byandikwa kimwe se ako ntago ubundi buri ariko ntago ariko bakabyanditse nyine nuko boroshye nyarwanda ubundi inkoko bagashyizemo o ebyiri nyine ako ibyo babishyiramo muri byandi by'amasaku anaho mu myandikire isanzwe y'ikinyarwanda ntago bari ngombwa mpaka numvaga ari nka ari nka pa paka paimeze gute paimeze ari ntago mwari uretse mpaka na mpaka ubwo bitandukanye yera mpaka mpaka barashe mpa ubwo mwakwandika mayi igice rero mpaka mpaka ibintu by'indimi babiri cyo bari hatanye no se brenje ngiye kugwa ikizami sibyo fata ikiyekane kwa kwa kana wa ushyireho o numva bishoboka shyiraho u twumve binaryo ariko ubwo indirimbo ni mpaka zitobotse aje kwitabira kugira ngo celebrating album yawe ikintu no tukwitezeho muri uyu mwaka cyangwa se mu mezi asigaye kugira ngo tujye mu kwa 12 ni nk'igihe what's your goals sohotse akurumva hariye narindi gukora mbere yayo actually nyine nayitangiye nyuma iyo yankanji inarangira mbere inasoka mbere so rero iyo album y'ubuvanganzo gatatu ndi gukoraho iyi ni single ya gatatu isohotse indirimbo nshyashya habanje yitwa mwana w'u Rwanda yasohotse mu kwa mbere kurikiraho irizo release na Bush yasohotse mu kwa kabiri and then iyi ngiyi so hari izindi nyinshi kandi none ntago nshaka kuzayibahera ngo rimwe kwa kundi abantu nyine uhita bakubita like indirimbo 15 icyarimwe shika kubanza nkabahaho gake gake and then igihe nyine cyanya cyo kuzisohora nzabarabura kabisa uzaturabure kabisa ni sawa cyane ni ndewe n'umundi wa kane ki watch iri ku mukoro nuko yo nayisohoye nyuma y'irizo ririza kwiri kuri album y'umukoro so album kana ki watch iyo izanyuma izanyuma nyine kwa kundi ukorera video ukorera video indirimbo iri kuri album inyuma yego ni sawa cyane ninde wakoze audio yino mpaka zitobotse Chris Beats ni nawe wakoze irizo release featuring Bushari ni nawe we by the ufite indirimbo nyinshi ku buvanganzo gatatu nyinshi ni wazikoze okay video yo ninde wayikoze video ni umujene wanjye witwa Yevi ni nawe wakoze video ya irizo arizo mbese urebye ni nka bari nko muri team yanjye ku speed na no mu director Yevi yes isaba cyane indirimbo nziza reka wenda tugende tugana no ku musozo kuri Instagram witwa gute kuri social media zawe zose Ice Nova 1 kuri Instagram Ice Nova 1 bifatanye kuri kuko nyine ahantu bakuri imiziki yanjye yose no kwandikamo Ice Nova yani bahita bazibonaho bakareba n'izindi bataba bazi kuko nabonye abantu bakunda kumenya indirimbo yabaye hit cyangwa indirimbo yageze kuri nago bakunda kugenda ngo bumve nka album abantu bazumva nyine nibandi bazi gukonsuminga umuziki kandi ni population nke baracyari bake so bajye bagenda niba yakunze umuhanzi cyangwa niba yakunze indirimbo imwe yagende arebe n'izindi ko ziba ziyari nyinshi hari mistake ngiye usinzi nimba nabita mistake abantu bajye bakunda gukora ariko kuri side yange mba numva ari nka mistake nabikora arona nk'izi ndirimbo ubusanga ari hit mu kabari winjira mu kabari bagacuranga bana bagacuranga jugumira bagacuranga iki zira ntago nshobora kuzicuranga iwanjye asunda ari umuntu uzumva kabari mba nazumvisha kereka ngiye mba numva hari indirimbo zo guhavinga fun hari n'indirimbo za meditation ko nago wabyuka ngo wumve jugumira akuri kumwe wende uri kumwe n'abashuti n'abana muri gucilinga it's okay nyao ya uri
kwirimita mu bitekerezo no mu kwagura ibyuzi urumva nimba wumvishe jugumira mu kabari hambere ukumva bana mu kabari ka kabiri n'ahandi na ka gatatu ubugomba kuba uri mu rugo no guteka ingatane no gakonsuminga nawe ubwa ukagira ikindi biha something new naho ngo uri umuntu ahera gatafata nka album yose ya Isinova cyangwa yundi muhanzi akayumva akayiyumvira yibereye mu rugo ari gukora turimo akumva ko buryo byano biba bidasanzwe nisaba cyane mwa mufollowinga kuri Instagram na riya yatandukanye yitwa Isinova 1 ndetse no kumbuga as streaming muziki mwakumvira indirimbo ze ni kuri Isinova 1 indirimbo n'impaka zitobotse umufollowinga kandi munasharinga ibintu bye mu muhanzi umuhanga cyane.